kicanse club yange na mbonyi mbonyi one of my best friends so gukorana nawe biri organic ntago na structure tubigirira Pamela mutahisemo ko mutura muri America akavuga ati nge niho numva twatura nawe wamushyigikira Pamela, how do you feel joining the techno family? Thank you. I feel good. How about you? I feel great seeing your beautiful face. Thank you. You too. Thank you. All right, over to you, Lucky. All right, so I'm going to go to the band. We could come on 30 series. Telephone is easy, telephone in Afghanistan partnership, better is in the Gandas Comey Pisi, Urium Pogute Kugaruka Morogo, Urium Pogute Kongera, Kugaruka Moriango, Techno Rwanda, could you product here? Come on. Vanessa, Techno Lumuriango, he was a candy, since this could be using our point of others. All right, so ni chi hariye kuri techno common 30 wabwira umunyarwanda dukurikiye umukunzi wa Pamela wa The Ben ku buryo ashobora kwigura nawe akavuga ati telefone Ben ntabwo yambeshe ngomba kuyitunga ngo byinshi yabivuze Trevor system ya delivery harimo space ifite 500 something imibarenga yeah, you still get the high quality picture you want, so the dish now. Thank you. Okay, my question will go to the both of you. When you were the brand ambassador once for techno, you were one, but now you are two. How does that feel? Yeah. And both of you should answer that beautiful question. It feels amazing. I think it's been, what, 5-4 years ago? I was single at that time, but as you can see, we're more than one. Yes. So it's a blessing, if I have to something. It's just a blessing from God. Okay. And Pamela, how do you feel about that as well, your journey as the Techno Brand Ambassador alongside your beloved husband? Thank you. It feels amazing as well. And everything I do with him feels good. Wow, everything I do with him feels good. Telefoni se amasezerano na igihe kingana gite na debe naze kutubwira contract ni igihe kingana gite ariko unatubwire ibyo usabwa kuzakora kugira ngo wamaze iyi ngi MTN ndayibaza kibazo kigira kiti ni partnership ya MTN Rwanda na Techno
abakiriya bazagura ino telefone bazitega izihe product cyangwa se services zivuye muri MTN Rwanda byatewe n'iki kuba muzanye partnership na Tecno murakoze cyane Comme quand il y a un attaquino. Nakubajije urasabwa gukora iki kugira ngo ugize Tecno Camoni 30 series kuba gukunda n'abanyarwanda cyangwa se bakiriya wowe contract yawe ireshya gute ingana gute Ambassador. Hanyuma na masezerano usinye mu gihe abantu bamaze igihe bategereje album aho aya masezerano aza kugufasha no kuza kubona album hanze muri uyu mwaka hanyuma ndashaka kubaza Clever ni ibiki bidasanzwe umuntu yabwira mugenzi we ati telefone ugomba kuyitega Tecno iri ku isoko
nikamoni mwashize ku isoko ariko natubwire nyine ku kimwe ngiye gukora na The Ben nyuma y'imyaka ine yose yarishize urumva ko imyaka ine yarishize mwarakoranye ariko igihe kiragira cyane ariko sinabagenda n'abaje The Ben muri 2022 nabwo yagenye amasezerano na Orion iriya kipe ariko nabwo twakomeje kubona ibikorwa n'amasezerano yarangiye cyangwa se wenda ibikorwa byakomeje kuba ariko biba ku ruhande hanyuma muri MTN mwatubwiye ko ari GB 15 ese GB 5 ku kwezi si nkeya cyangwa niyo package mwashatse itegeza ku bakiriya murakoze uyu mwaka inkomoko wa kangahe niho tukuboneye tubwire ese muri kontra yawe na Tekino harahani kugonga ku buryo ki utakorana n'indi kampani kuko amakuru avuga ko wenda mwajyanye igihe sama kontra amezi ane mugiye gukorana hari ahantu yaba ikugonga hagize ukwegera nka MTN hari ubwo kontra ikugonga cyangwa uri free kubakwa ni urugero ari nde ariko benara kanu kamutatubwiye hari iyo nyamara nk'abahanzi bajyana amasezerano na kampani nk'izi ugasanga rimwe rimwe turazibona mu mashusho y'indirimbo uretse social media tuzabona Tekino mu bindi bikorwa byawe Intelligence. Na Ella,
shokibya hamwe na kurembira ni ela ni voice assistant ya technical operation kuri zindi brand wenda resource zifite kuri chat za mahaka show of the work afika ngo ela na ngiye kwa china na race then the para sama ni telefoni just voice assistant station features na wewe kitu ni fried remote control so kuisha control TV players kuisha remote TV curtain using devices na mimi na social media team to post so na ma features present ya activities in our paper to present ichi ni shughuli za kutia macho wa kuisha ama show ya tatizo kwa kutumbo na kuzi macho kwa mazi kuisha hizo features na kile kumchini kwa so kuna mmoja akatoa video kwa sababu ya telefoni kwa tu si kwa ichi ni mbili macho wena nuko tayari kwa zifu ni ambe ndio ndio ni bachi show kwa mara kumusi na masaa ya so ni kumusi na chini cha kati cha mosko na masaa ya wiki kuresha ai kutashwa kwa ni kutashwa kwa mtu kwa chuo cha hizi ai kwa hapa kwa kwa kucha jiro kwa kwa sana itinze kuzo ichinta fast charge ikuresha 70 watts ni jizo watts tu mzali wa mwini kama mpati provide kama mpati kwenye jizo watts mwini shawa mwje kina tamo mwini na telefoni ya masa kuzo hali ito yuta bypass charge haba mwisho kuna mwini kwa mwisho ya ota kwa mwisho ya ima kuresha ima kuchina gero ni kuchina gero, ni kuchina gero ari kuri ari gusigiza ko kandiza gusa so rero hari uburusho kwinjira uvuye kuri charging port hari ama charging je uje mu patcha telefone ko kandiza bacu ugakomeza direct kuri processor utubita bypass na charging za telefone bacho na tunaji kwandi kuri pressure ku charging no charging bita mu kuri ku charging ga ni rwe patchi ko ari ama bita mu kuri shuru rofa aba gacha chama na ikani matelefoni ya chikani yuzi kuja kuchajinga after system yuzi ikilikupa na wejuzi wata zaleba mwazo telefoni za kama mwela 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 20% na spark 20% ye yuzi mwela nitichi na mwela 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 zari kwa mwela jimboni mwela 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 kuchi mwela isa mwela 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 telefoni tukumuzi kandia ya sote telefoni mwela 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 ni shabu fitu ni bisha kui market ene wa kifuna kifuti dichine yungo mrelo uri kuyo level uri kufakshi level chambere level harukua uri famous mkwanda which is good harukua uri kuyo level yungo kwa shabu soa na product acho chambu uri photogenic enough kuma wakuru wako kwa telefoni za chumizo wa jambi so the band na kamele ni kapo uri famous mkwanda kwa mashu ni chingari kuna kukungwa wakuzwa kwa so na techno ni achievement kutani wa debe na wafuza mpwe chini mwishu tukwana kwa lani hapi mwusu kwa wazali wa mbani so ni mpwe kwa level tujezo kani na trust kifutia debe mwishikama ya wanda ndi kwa maheleza kwa mpunzi mwujabuza mpwe mtukungwa wa mwenye kamasha project kwa wazali ugoni za mbio ni wetu kwa vugaga mafrangana wa mbuzi mafrangana wa mbuzi ko bitewe n'ubushobozi bw'umuntu yabashije kugira telefone ashobora no kuba yitaho
Kama sasa mufite gahunda ya eSIM na nacho muzafasha uwo muntu ko yabana ngo ya eSIM. Koze nitwa Fredimson ikibazo cyanjye cy'ambere mbaza Ben muri 2018 ubwo wasinyaga amasezerano yo kwamamaza inzoga ya Bele kwa muhanzi wa mbere mu Rwanda ukaba n'uwa kabiri mu karere we na Diamond wavuze ko bishoboka ko wakwamamaza ikintu utaginywa cyangwa utagikonsoma n'ubu ngubu birashoboka ko ugiye kwamamaza tekino utayikoresha cyangwa urawiye utangira kuyikoresha ikindi kibazo The Ben muri 2020 ubwo wakoranaga na Tekino twari muri COVID-19 yatumaga hari ibikorwa bidahuza abantu kuryo ibikorwa byinshi bya Tekino byabaga kuri internet cyangwa se kuri murandasi kuburyo bimwe wabyitabiraga nko guhemba abantu bari batsindiye telefone byabere muri RBA ariko kubera ko wari uri utabaga mu Rwanda ntekereza ko hari ibikorwa utatendingaga by'igihe gihoraho ubu ngubu twizere ko The Ben ari mu Rwanda kugira ngo abane na Tekino umunsi ku munsi cyangwa n'ubundi nubwo azagenda azajya agaruka igihe biri ngombwa ikindi mbaza ndakibaza Pamela mbere yo gukorana na The Ben wabanje kuba brand ambassador wa makampani atandukanye back in days mwakoranye kuri projet ya Gorilla Games wabonye Ben yoroshya ate mu gukora akazi agoya ate mu gukora akazi bijyanye no gukorera abakiriya like urakoze usubije imyaka itambutse Ikibazo cyari cya mbere ntabwo ko nasubije ushaka gushimangira ko yarabaje sebeko ntabwo bibura yubatse ntabyo nubwo wenda ntabwo nzoga afurira rusange yayigeta afere cyane so yarabaje ariko ndabona ko Hanyuma ugiye gukoresha Tekino cyangwa rusange uyikoresha So we take a good away when you go whether I contract and the same time. Icyo kuguma mu Rwanda cyangwa kwimuka bizakorohera gukora ibikorwa bya Tekino wenda utari mu Rwanda. Yeah.
ariko bose iyo tugiye tujya guhaha cyangwa se tujya kugira ubumenyi runaka dukora ahantu oya turavuga ikijyanye no gutura bizoro yego ubwo igihe wabona akazi nko muri Amerika kandi no mu Rwanda hafite akazi n'uburyo bigoye ashobora kuba wenda ari umuntu ugira amategeko ari straight ago nyine utakwica akazi cyangwa se ari umuntu we wica akazi bikagusaba guhora umuhwitura bimera bite nawe urimo watukwiyaringiye byacu mu zindi nzira bakubitse direct cyangwa akazi byaje kuvuga ntabwo mbizi na receiving the email from the management team yabari abantu ndayemera ntabwo nzi aho bahereye agatora murakoze cyane ariko the Ben wa mugani abantu kugira ngo yenda babe kiriya mu mutwe bamwe bati Diamond kufata indirimbo ya The Ben iri bugeze izina rya The Ben kure indirimbo akayishyira kuri platform ze birakuza Diamond kurushaho kurusha uko bikuza The Ben cyane yego na The Ben hari byungukiramo ariko ibyinshi biri kwa Diamond ko kubona nta gihombo byaguteye bijyanye naho wayageze nta gihombo byante Nta gihombo byanteye. Bamwe bati yishyira kuri channel yawe byari koroha imibare yari kuzamuka cyane cyane kandi indirimbo yageze kure. Nta gihombo byanteye. Nibaza ko indi ikurikira nayo nicyo gihe cyo kugira ngo ijye no kuri channel yanjye. Ntabwo niba ujya muri detail gusobanura uburyo ki nta gihombo byanteye ndetse cyangwa se ngaragaze avantage za byagaragaje. But nta gihombo byanteye to answer your question. Urugo rumeze rute muri nomi. Urugo rumeze nabwo no kubisigaye ashaka akoze cyane abamuzi rumeze utsinde The Ben kibazo kimwe n'abandi bitoroje ya cyane yawe na kamera ese na projezini mutegenye kuduha short film na planka so madame kubipanga dushobora kuba twabikora mu minsi iri imbere of course aramutse Ben mbere yo kugenda Pamela aramutse ahisemo ko mutura muri Amerika akavuga ati ngiye niho numva twatura nawe wamushyigikira nabo nibaza ko yabihitamo azi ko hano iwacu ariho mu Rwanda Amerika ubundi reka mubwize kuri Amerika Amerika ni ahantu tujya tukajya kubw'amahirwe by the way tukajya kuhakura ubumenyi tukajya kuhakura bimwe bavuga ngo akanyoni katagurutse but once you know iyo hageze ukagira amahirwe ukajya ibyo ubwo bumenyi ukabuhakura it's important that you come home bire important kugaruka mu rugo ugatanga bya bindi ufite ndetse naho ukahigira ibindi kuko naho habatera imbere cyane so okay ugiye gukora na korabwo na mbonyi ni mu ima gospel yego kandi na Meddy Sigari ima gospel icyo utakoranye na Meddy ukaba ugiye gukorana na mbonyi cyangwa se abari gukorana na Meddy Sigari really so reka mwereke korabwo n'ubundi nkuko korabwo ni ibintu biba organic buri nani n'ubundi nkunda korabwo cyane cyane mwapanze mugapanga mu kazi kora structure yazazo so mfite indirimbo zirenze zigeze muri eshanu plus na Meddy oya twakoranye zisanzwe z'ubuzima busanzwe ndikuvuga izi zasohotse sinkeshatu ra nimba ntibeshya ngenye ndi w'i Kigali ndagira ngo na kaga akustike twakoze ka muri studio so muri make icyo nshatse kuvuga ikolabo nk'izo cyangwa se kolabo yanjye na Mbonyi is one of my best friends so gukorana nawe biri organic ntago nta structure tubigirira so ubwo Meddy nawe na management zirakorana urakoze cyane so Meddy nawe niduhura ejo bundi ngiye na muri Texas who knows kandi dusa nk'abantu bagira values zimwe mu bijyanye n'indirimbo cyangwa se ibyo duha abanyarwanda so
biroroshye cyane kumuntu buryo umuntu muhuje values cyangwa se muhuje uburyo ki you know mutekereza ku buzima biroroha cyane ko mugira ibyo mukorana tu kandi birabatu Ben wafashe gute wakire gute kuba Ahmed inshuti yawe babanye muri bino bintu cyane afashe umwanzuro kujya muri gose To be honest, ntabwo byantunguye ko Medi niwe muntu yari we na mbere yuko abivuga Medi yari umuntu ukunda Imana cyo yakoze ubu ngubu nibaza ko ari gushira ibintu mu bikorwa ariko he has always been that person yaba yahoze ari uwo muntu yari umumbonyi murakoze man murakoze